some to the lip. This one goes out to everybody who walks by faith and not by sight. ID, indangamu Kristo. Imwe igikuranga igaragaza icyuricyo mu mikorere y'imigendere ugaragaza mu mivugire n'imyumvire wamamaza. Menya ko wowe uri urwandiko rusomwa na bose by'umwihariko, kuko burya twe tuba turi exposed. Nubwo ibyo dukora tuba tutari imposed, tubikora na rwose umutima ukunze. Nubwo amategeko yari yaratumunze twarabyanze, dupfa kuri yo kubw'umubiri we adukurijo. Ahari amarira aduha ibitwenge, ahari ubuyoba huzuza iby'ubwenge. Ibyo byose kubwo kuba ku birenge by'umwami wuje ubwizuzira intege. Identity nyayo igaragaza indangagaciro z'abizera. Duharanire gutera ikirenge kujya mbere. Imyizerere n'imikiranukire, nkavuga imiririmbire ndetse n'imihimbire, imiyoborere ndetse n'imisengere. Byariho mbere mu bakurambere, byaba bikiriho cyangwa byaravuyeho, byaba byarazamutse cyangwa byaramanutse. Oh no, ntutubize maze ibaze nawe, ukurikije uko ubibona n'uko ubyumva ubwawe. Gusa uko byaba byaragenze kose, njyewe nawe twakabaye rwose. Tubyerekanira muri life tubaho, kuko ku isi duhagarariye Uhoraho. Maze abatubona bakatubonamo icyabakundisha uwo mwuka tubamo. Identity kuva ubwo ikaboneka, maze ikabinjiza mu butunzi bw'iteka. Identity nyayo igaragaza indangagaciro z'abizera. Duharanire gutera ikirenge kujya Mesiya. The real identity ese ni igihe? Ni imbuto twerera abantu buri gihe, baza tumenyera waho duciye. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwiye, nta kindi as simple as that. Kuko ibindi biheraho mwene data, ukubaho aho ngaho, ukugenda nuko wambara imyenda. Menya yuko ukuruko hari ijisho rihora rikurora, rihora ryifuza gukora ibyo ukora. Ngaho haranira kumera nk'ubambwe, nk'ubambwe imbere y'isi. Isi nayo reka imere nk'ibambwe, nk'ibambwe imbere yawe disi. Nubibasha ntuzakangwa n'iminsi. Kugaragara imbere ya bose igaragaza abo turibo, iyo niyo ID nayo. Identity nyayo igaragaza indangagaciro z'abizera. Duharanire gutera ikirenge kujya mbere. Sabisera haranire gutera ikirenge mucya Mesiya.